bwacu twiremera umunezero tananira babiri bakundana na buryarya basangira kabisi n'agahiye bagakabya inzozi mw'isi biremeye. Igihe tumaze tubonana hari utundi duce wari wambonaho tudasanzwe. Agutatu nk'ibyo ni uko bizanye ute kuki tufata nyine ibiganiro by'abantu biganira nyine ukabizanamo indi dose kandi bitari ngombwa cyangwa se tuvuge wenda ko kuri kunyigaho ahubwo mumaze gutekereza ko ushobora gusanga wenda ariyo mpamvu ushobora kuba warananziritse ku katsi wenda ntusubize ariko ntabwo nabitindaho. Njye reka tubyihorere sibyo katubyihorere tuzabivugeho ubundi munsi w'umugani wawe sibyo. Okay. Wenda nawe umenye ko ejo haba hameze gusa nyine urukundo ni ikintu umuntu atabasha gusobanura usibye mu magambo. Urukundo navuga ko urukundo nzabivuga ariko urukundo ni ikintu kinini gitangaje gusa reka tubyihorere nta mugani. Mukane rwose nshaka gukomeza kukubeshya. Fuhira uriya mwana w'umuhungu ukorera muri studio ndamukunda ahubwo nibaza impamvu Tatiana yirwa kurana na ziriya nsore zidafite umumaro bikamubuza no kubona ubupfura bw'uriya mwana. Ni imfura ushobora kubyumva. Ubwo ari byo cyagutesheje umutwe bigezaho. Mbese Tatiana akubwiye ko ari umusore yahisemo bya gushimisha. Ceceka nabikura hisi. Gusa abasore baje hano numva nabirukana ariko nyine sinshaka kubimubwira kuko numva inzozi ze ngo ari ugushaka umugabo wize kaminuza nkawe. Nyamara nubwo uriya mwana nta kazi afite gafatika ariko Tagino ndamukunda ambereye umukwe nakwishima. Ariko ababyeyi murashimisha. Mbese Tatiana guhaye uburenganzira bwo kumuhitiramo umusore wamwitiramo umusore cyane. Nese ubundi uzite ko Tatiana yamwemera kubera iki cyangwa niba Tagino yakwemera Tatiana. Mama Tati ndakwinginze ntuzakore ikosa nk'iryo mama yakoze cyo kumpatira gukundana na Higiro ngo nuko ari umusore azi neza ngukunda Imana usenga nkuvuka mu muryango azi n'ibindi. Umuntu arivukira. Mukane mbabarira wintera ubwoba nkura umutima. Higiro se yahinduka ko we nkwizera udashobora guhinduka uri umukobwa w'umutima. Byoroshye mama. Higiro nawe yawe umuntu tutigeze tumenya ariko koko birashoboka. Igihe yakoraga impanuka ari mu bitaro hari ibintu byinshi twamenye ndetse na mama we twabivuganyeho. Sinzi aho nabihera. Ese Tatiana ari hehe? Sinshaka ko twumva ko ibintu ngiye kubwira n'ibanga. Ari mu nzu umura ntatwumva. Mama Tati amen. Soranagaza kumva mbona uri shy ariko hari igihe umbwira ibintu nkabona unyemeye. Ibyo tubyihorere ahubwo nyibwirira ibintu bya Sami na Divine byagenze bite. Shawe mbwira Sami shaka Sami karambabaza uziko Divine yamukatiye ikagenda wabonaga ameze ngo nk'abapadiri umva Divine se wese umuzi umva akunda abatipe nyine ndabyumva ndamuzi n'icyumva ejo ndi Sami yagiye afa yacitse intege umva kubera iki umva yari yababaye byataravuga umva usanzwe abatipe murambo bashaka kuba nyine yihagaze byatse yihagaze hatese si nkatwe twese hari birenze
umva divine umva afite akageto keza rero byatari umva nturajyayo reka sindajyayo ubwo nyine ubona abayeho neza dufite umumama mwitaho byatari mbona nyine ameze neza kubaho neza se ni ibiki rega ibyo ni ibintu bisanzwe mu buzima umuntu abaho neza uyu munsi ejo bikanga ibyo ni ubuzima busanzwe gusa nyine divine ntabwo yirata ntabwo njye numva byatuma Sami agira complex birumvikana ariko divine ntabwo yirata n'undi buzima busanzwe gusa nyine ntabwo kabura nk'umukobwa nyine ufite akantu ariko ubundi ni umwana mwiza gusa ikibazo cye umva ntabwo ukuntu yihoma ku batipe mva batanamukunda ariko nk'ubu ngubu afite uwo bita ngo ni umuproducer wo mu gipangu winsetsa none ariko ubu yabaye intero n'inyikirizo nta wundi ubu so umuhungu ameze ate umva nanjye simuzi gusa ubyumve ngo yaguyemo shawu nteye amatsiko yo kumenya ku gatipe umva nanjye ntabwo muzi gusa nyine ubyumve yaguyemo gusa n'injyayo umva nanjye do meze gutya kereka naba atakoze umunsi zaza nk'abakuru shaka Sami karambabaza ukuntu kaba kihirinze se ngo kari gutanga makeya shaka arambabaza kandi ubu umutima wa divine wibereye mu producer nicyo cyangenzaga niwe muntu wa mbere ngiye kubibwira nawe umudamu w'inshuti yanjye magara nta bintu byinshi nigeze mubwira gusa mwahisemo kubivuga kugira ngo nzature ku mutima kandi burya mu babyeyi nizera nabitsira ibanga ryanjye uri uwa mbere na mama nanze kugira icyo mubwira kugira ngo ntamutera ikibazo birumvikana kandi nawe ndakwinginze uzambikira ibanga ntazabimenye humura ntabwo nzamubwira manange we ubu se koko niba urugo rwawe na Higiro rubaze gutyo urugo rundi nakwizera koko n'urushye bareka abahungu ndabazi uzi iyo umubwiye ko umukunda we atagukunda mbese ategeza anabitekereza na gato mu nzozi ze araguprofita akakurya yamara kuguhaga akajugunya hariya ngakakurya mwese niba wamuriye mba numva mwese muryana ariko njye si uko nteye uyu mukobwa mbwiye ko ankunda nkaba mbona mbizi neza ko bitavamo ntabwo narinda kumuprofita namubwira ko bitavamo ubundi nkamwihorera akagenda kubera ko mbikoze naba muhemukiye kandi buriya njye simbikunda uravugisha ukuri waba utandukanye n'abandi bahungu nzi pe ngenzi abakobwa batatu bose byabayeho bakabwira abahungu ko babakunda bakabaprofita bikarangira babahemukiye ni ukuri gusa nanone uzi ikindi kintu abahungu tudakunda puresha yanyu uba umenyana n'umuntu nta n'icyumweru kirashira cyangwa ukwezi ngo ngo ubukwe ngo sinakubwira ngo ko nta kintu wibwira biriya bintu ni fo byatari ntabwo aba ari sawa mbese hari ikibazo nese undi mukundanira igisuku cyangwa umukora ubwo bukwe ariko uzi kwereka umubyeyi umuhungu umwe nyuma y'ukwezi ngo byapfuye ukazana undi uzi ko mfite sister wanjye byabayeho none mama asigaye amwita indaya c'est vrai rero ngewe ikindi kintu numva n'undi muba mushaka iki ku babyeyi banyu mwagiye mwitonda mukabanza mukareba umugabo w'inzozi zanyu mukamumenya neza cyangwa mukabanza mukamenya imico mukamenya byose mukabona kujya kubivuga n'umunsi nawe urabona umuntu warangiza ukaba uritoye ugiye kubyereka ababyeyi mutaranabyumvikanaho bana bigiye bigenda gutyo buri gihe ahubwo wazajyanayo n'abarenga 10 mama vini yarama kubusezera mutangira ntabwo nagusuhuje nari mfite umushyitsi ikibazo natwe twakuretse ngo ubanze uganirize izo nsoresore zawe akoma n'imbere y'abashyitsi buse n'isoresore zingahe zari zihari koko yarata nta kibazo yari yabimbwiye ko ufite umushyitsi twanze kubarogoye ariko ntabwo nari kugenda ntagusuhuje umushyitsi wawe se tuze natwe tumusuhuze
yaragiye n'ubundi yarambwiye ngo nze mbwire mama azamusezera. ariko mukandi mbabarira wasuhuza se ukazageza ryari ariko ari benshi maze asigaye atanga na randevu nka muganga uvura abarwayi. Ngiye maze kubirambirwa. Nako namara guhitamo neza azatwereka wahise maze umusuhuze. Nako ntugende mutaganiriye wenda we yakumva. Mom, please. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Usigaye umbwira ibintu bikambabaza. Nk'ukuri mama nyine nkubaha nkirinda ko duterana amagambo. Naho ubundi umenye yuko ari njye ufite icyemezo cya nyuma cyo kuzahitamo umusore tuzabana. Si byo mama Daniela? Ibyo ni byo. Ariko banza uherekeza umushyitsi turabivugana nyuma, si byo? Umugani wa mama wasanga hari inama nakugira. Genda rero uherekeza umushyitsi turabisubiramo nyuma. Oya, ihangane icyo n'umusezere atabona ko utamwishimiye. Reka ngende nzaba mbarirwa. Shateji, ndishimye cyane twaganiriye neza. Kandi nizeye ko nujya gutaza kunsezera, sibyo? Sure. Aho ubundi wibuke byandi twavuganye. Nukuri ntuzongeye kwirwa hano utariye. Nukuri uzajya uza basi dusangira. Dosiye ni ukubanza kuyiga n'ubushishozi kabisa. Hano ndaza kubwira nta kibazo kandi merci beaucoup. Okay, sawa. Ntabwo utinze? Buriya ari kubibona nabi utajya kumusezera. Ntabwo watekereje neza? Gute? Gushyiraho utu tuanekise ukadukodesha bisaba kwinjiza amafaranga kugira ngo nzabone ko nabona minerivare y'abana. Ni byiza. Muraho neza. Wamubonye? Uriya ni wa mukobwa nakubwiye uzi icyo gukora. Ureke Tatiana wangita wagira ngo ntareba. Uriya azi ubwenge. Muhanga. Ese mama Tati, Karambira. ubundi ubwirwa n'iki kuri uyu musore yakunda Tatiana? Kubera iki? Ushobora gusanga atamukunda. Reka iby'ubu baba bagomba gushimana. Mihorere niba Tatiana yanyemereraga gusa akamukunda, ibindi byose nabyikorera. Nakora uko nshoboye kose akamukunda. Mama Tati, baba yanda kwingenza. Uzareke Tatiana yihitire mu mugabo wazabana. Cyakoze wenda igihe azakwereka umusore ngwino we nahisemo kubana nawe uzamwigeho ubundi umugire inama nk'umubyeyi. Ariko reka gutwarwa n'amarangamutima. Kuko n'utajino ntabwo muzi neza. Ese niba mumenye aje gukodesha studio hano? Nibyo. Nahise urumva umuzi neza. Erega umuntu ni mugari. Reka Tatiana aracyari mutoya. Agira amahitamo ye. Azashaka kandi abane n'umugabo akunze w'inzozi ze. Erega ibyo mbwira ndabyumva. Icyo ndashaka ni kimwe gusa. Ntabwo nifuza ko umukobwa wanjye yaba iciro ry'umugani muri aka gasozi. Ndamuganiriza. Muganiriza ni ukuri. Nako ndabona we nawe aje. Ngaho nimusigarane ubumugira inama. Areke izo nsoresore. Tati bite? Neza? Meze neza. Mukozi. Ni meza? Ngiye murantangaza ko mutaragumirwa niki kibatera kwirirwa mwisuzuguza abasore mubiteretera simbura azaturi ku mutima ya rwose simbyumva noneho se urahugutse ngo tuvugane. Yego Diana. Nashatse pe.
ndi kureba udufoto twa Tajino. Tajino? Wa mutipe w'umuproducer wa hano. Ndamwibutse waramumbwiye. Ni umwana mwiza pe ariko sinzi ko namutwara nk'urwego rw'umukunda. Maze ntabwo ari ibintu birenze uzabimubwire. Sinzi mba numva ntazi ukuntu bifata uko ntiyafata nk'ishansi. Ariko mbe ngo mukuyemo pe nk'umuwe indani neza neza. Shadi umva basimubwiye sibyo? Niba ugira isoni umva zo kumubwira. Kamubwiye ko uzamwandikira message. Umva n'igihe wanasanga Tajino nawe umva ari singa ugasanga noneho biguye mu amata bya amavuta. Yamwandikira message mbimubwira. Ni wowe rukundo nari ntegereje, uzahora uri ibyishimo byanjye. Jani ndagukunda, Jani ndagukunda.